umwana w'umukobwa iyo abaye Miss Rwanda uburyo ubuzima bwe buhita buhinduka. Mujya mubona bifate ubyambure umuntu wari ubikwiriye ubyambike undi kubera amaronyi y'ubuntu ngo miliyoni ngo udufaranga ngo turaziranye nta nubwo wagira umugisha nta nubwo waba simpamya ko wagira n'ubuzima bwiza wankorera n'iyo wimura. Ngira ngo nk'uko mwumva uwo ni Prince Kid tugiye kumva ibyo yatangaje mbere y'uko afungwa. Uyu musore w'imyaka 36 yatawe muri yombi kubera ibyaha akurikiranyweho akekwaho byo kuba yaragiye asambanya abakobwa, ihohotera rishingiye ku gitsina. Yagiye akorera abakobwa bagiye bitabira irushanwa rya Miss Rwanda. Ama audio yagiye hanze agenda agaragaza uburyo uyu mukobwa yagiye abikoramo cyane ko noneho audio yabiciye bigacika ku mbuga nkoranyambaga ni audio yasabaga happiness Miss Nchuti Divine Muheto amubwira ati naragufashije naguhaye happiness kuki wowe utama happiness. Ni ibintu byakomeje kugenda bigarukaho dore ko byageze no kwa His Excellence Paul Kagame akabivuga akavuga ko iri hohoterwa noneho ryavuye ku ihohoterwa rishingiye ku gitsina ahubwo hakajyamo icyo yise icuruzwa ry'abantu. Icuruzwa ry'abantu ngira ngo nk'uko byagiye bikomeza kugarukwaho nuko Prince Kid yagendaga yohereza abakobwa hamwe namwe bo muri Miss Rwanda akabohereza West Africa kujya gusambanirayo. Ni ibintu byakomeje kugenda bivugwa ndetse bikomeza kugenda bigarukwaho cyane nanone ngo abatera inkunga Miss Rwanda nabo ngo babifitemo uruhare. Ni ibintu bikomeje kugenda bijya hanze. Ahubwo reka dukomeze twiyumvira Prince Kid avuga ibintu bitaba havuga uburyo ngo muri Miss Rwanda hatabamo ruswa, hatabamo ibintu byose yakoze ndetse ubakurikiranyweho. Reka tumukurikire. Ikindi kiriho nyuma y'uko ari umubisi nyuma y'uko ari mu bagize akanama nkemurampaka ariko ni umunyarwanda afite uburenganzira bwo gusura inshuti n'abavandimwe nk'uko bisanzwe. None se ko abo bose batambutse yahuye n'ababyeyi babo ba buri munsi si ni ukuvuga ngo icyo nshaka kubabwira ni iki ngiki tubisobanukirwe neza kuba umuntu yagize akanama nkemurampaka nakora icyaha ni gatozi. Ikindi keretse niba uvuze ngo kuba warabonye baganira nashishikariza n'abandi bose kugana kuko kuganira ni byiza. Ni abantu bose banaganira nanjye hari abo tuganira turi n'uriya twajyaga dukina umupira sinzi umwana yaje aherekeje nanjye n'inshuti yanjye hari abafatanyabikorwa nabo bafite abandi bakorana nabo bashyigikiye abakobwa bagenzi babo harimo nta kibazo njye bibona nko bavugana bahura bakaganira rwose bakanasangira niba n'icyayi bamwe niba kibamo babisangira ibyo ntacyo niba ariko ntacyo bitwaye. Ibijyanye rero n'iyo ageze kuri iriya pano yicaye kuri iriya pano mbonera n'umwanya wo kubibabwira neza n'ababyeyi mbone n'umwanya wo kubibabwira neza iriya pano sisiteme irimo cyangwa se uburyo isetinze uburyo ballot paper abantu babariraho amanota isetinze niyo wa umujaji ni umuntu ashobora no kugira amahanga muri sita ni ibintu bishoboka cyane kuko twebwe uri kubwiye ngo umujaji ngo ni igitangaza ntashobora kugira amahanga muri sita harakubeshye ntizi urashaka kumbwira ko wowe uvuye mu irushanwa ubu ngubu tuvuze 26 avuye mu irushanwa wowe nta muntu wasigara ufite ufuze amaranga muri sita ariko twebwe ballot paper uburyo isetinze n'umubafatanye no muri bariya banyamakuru buriya ubona hariya twemera ko ari bo banyamwuga dufite ubu nabo hari uwo atekereza bati ako ntabwo bivuze ngo agiye kujya gufata inkuru zose ariwe yandika gusa ubona icyo nshaka kuvuga. So kuba rero iriya ballot paper uburyo isetinze aho bari guteranyiriza amanota ari buyabone byagorana ko ushobora kumva ko utari umujaji byagorana kumva ko ushobora kuba udashobora gufasha umuntu ikintu na kimwe kuko ngira ngo mujya muri abajajezi aho muzabasanga abajajezi bose muzasanga ari umubare w'igihano mbese niba ubibona ni rimwe ni gatatu ni gatanu ni kangahe gutyo si byo nta mujaji uruta undi mbese niba wavuganye abajaji ni batanu tuvuga uragiye
igitangaza arakubwira ati nge nzagufasha hanyuma bameze kandi aba judges bamenya ko azajajinga 2 hours before the grand umunsi agiye kujajingira amasaha abiri mbere y'uko ajajinga ubwo rero aje muri iminsi itanu niba ari umujaji utaza kuvuga ati nge nzajya muri jiri nzambwira ati forget umbeye aho mbeye mu masaha abiri nibwo amenya ngo lisiti ihari n'umwuga nawe uzakubwira ngo njyewe nzaba jaji azaba kubeye ubwo rero njyewe mbima ari impungenge mbabwire ngo ballot paper nasiba iriya ballot paper nisiga judge uri hariya uteretse hariya n'uwo uri kuvuga ngo njori ejo yagaruka cyangwa nagaruka mujya mubona aba judges barahinduka urwaye benshi babiri usanga wese atabyishimiye ariko bibaho ariko icyo nshaka kubabwira ni uko mbona umwanya wo kubwira abana b'abakobwa b'imirushanwa ntubona niba ufite nimero ya njori niba ufite nimero ya mega niba ufite nimero ya esi niba ufite nimero ya Marie Yvonne niba ufite nimero ya Honorable Mukazibera niba ufite nimero ya uwo ari wese ufite ntushaka kumuhamagara ngo akugire inama uzamuhamagara kugira inama ibyo bifuye birashoboka ariko ngira ngo mbabwire ko ni ijambo nge mbabwiye nk'umuntu uhagarariye abategura ijambo uhagarariye abategura Miss Rwanda nta muntu wagufasha kukugira Miss ubushobozi bwawe ni bwo buzakugira mbese full stop uzakubwira ngo niwe wari kuba mbese mubaze megani cyangwa muzajya umwanya wo kuganira n'aba mbese babaye mbese uhura n'umuntu akayoboza ushaka none se tutadusoje twaragutoye wareba abantu bavuga ngo baragutoye ugasanga wari kuba ufite nk'amajwi nka miliyoni kubera ko wabaye mbese ibyo byose rero ni byo nshaka kubabwira mwe ni mufokasinge ku byawe niwe ushaka abazakubwira icyo nzi kijya gishyigikira abantu iyo abafana bawe bahari bakagushyigikira nk'umukobwa uri kuri stage kumva abantu bari kugukomera amashyi ndakeka uwo mu ufite hari icyizere kizamuka sibyo ni nk'irushanwa ryose ni nko ku mupira iyo mu ikipe yakinnye ikabona abafana benshi bibaho arishima kuva binere ariko nta kintu kidashoboka ni nacyo kintu nshaka kugira ngo mbasobanurire tuzajya muri bootcamp ababyeyi muzasigara hano hanze muri mu kazi kanyu ka buri munsi nanjye nunshaka uzampamagara umbwire ati gira inama umuntu yatsinda ati irushanwa rya Miss Rwanda ni ukuri nzajya kugira uko mbitekereza ariko ntabwo bivuze ko ugiye guhita uhinduka Miss Rwanda twarababwiye tuba abanyamwuga fata umwana uraho umwana w'umukobwa iyo abaye Miss Rwanda uburyo ubuzima bwe buhita buhinduka mujya mubona bifate ubyambura umuntu wari ubikwiriye ubyambika undi kubera amaronyi y'ubuntu ngo miliyoni ngo udufaranga ngo turaziranye nta nubwo wagira umugisha nta nubwo waba simpamya ko wagira n'ubuzima bwiza wankorera niyo wemora ifate kubera ko umwana wundi atazwi kubera ko undi mwana wenda yazize ikintu runaka kubera ko wenda adafite iwabo ngo uyu n'uyu n'uyu kubera ko adafite umuntu wamuvugiye ukabifata ukabimwambura abishoboye ukabihereza umuntu ngo nuko ko azwi ngo nuko akurikire ngo nuko ahagarare na kanaka nuko ashyikire na kanaka bizaba hande ko mu Miss Rwanda wapi ntabwo twe mu by'ukuri misa zatorwa wenda ntabwo azaba zemera abantu benshi ushobora gusanga avuga ati ntabwo uri ariko reka uzabihakana uzagendere ku marangamutima ye avuga ati nari nkikiye kandi ntabwo imwe yatsinze ariko icyo kuvuga ko umuntu ashobora gufata muri Miss Rwanda hari ibyo ni benshi hari benshi batakabaye baratsinze ari ibyo tugendeye nyine muri kompetisiyo bibaho umuntu aravuga abantu baravuga ibintu byinshi bitandukanye kubera ko ni kompetisiyo nyine kandi iraho iri open umuntu wese afite ibitekerezo atanga ugasanga hari inkuru nabonye ejo bundi umuntu yari ahamagara ngo ati yo
komani mwako weti tukweje kimaje gusa tutari tuzi ko ni inkuru nibaza bayo ni nayo yo yakoze y'umukobwa ngo waririmbye indirimbo niba ngwiye ugasanga umwana w'abandi bamugiye ukumva wakoze yakoze uwaririmbye yicaye warabihoreye ugasanga mu by'ukuri twese turumva ni ibintu social media ziravuga abakobwa batekereza izaba batanga ibitekerezo ariko njye mbonera umwanya wo kwibwira abana b'abakobwa bari muri rushanwa niba ushoboza wowe tuziranye uziranye na Irene uziranye na Kanaka uziranye na Kanaka uzatsinda nubwo kandi udashoboye uwawe uri we wese uzatsinda shyiramo ingufu zawe kugira ngo umunsi uzaba utatsinze uzavuga ati ntacyo nakoze n'uwo watsinze uvuga ati ndishimye kuko uko urugamba rukomera ni kwitsinze ibyo sawa nibaza ko ari ibyo ngibyo naho ibyo kuvuga ngo joli ahubwo nanjye nimbona utabo ntituzoga nanjye tujye kuganira nabo rero tuzuye n'impamvu noneho barahita bavuga ko kubivugaho kubona umwanya wo kubi nibaza ko biba bikenewe no kugira ngo abantu babyumve neza naho ibindi ngo hari umwana w'umukobwa yaragiye yivugira isitwari ye ubuzima bwe busanzwe ukajya urumva buri yarashaka gukurura abantu ngo bamukunde bamukunde se ubu ni cyo kintu gituma abantu bakunda abandi